bahaye ikaze mwe mukuri iki kiganiro indashyirwa z'akarere ka Nyaruguru. Muri iki kiganiro tugiye kurebera hamwe bimwe mu bikorwa byakozwe mu cyumweru cyo kwibuka abazize Jenoside yakorewe Abatutsi mu karere ka Nyaruguru, ndetse dusubire inyuma turebe intambwe imaze guterwa mu kwiyubaka mu karere ka Nyaruguru mu myaka 25 ishize. Nditewe Burezi Kigabo, ikaze kuri mwese. Akarere ka Nyaruguru kagizwe n'ari amakomini ari mu majyepfo ya perefegitura ya Gikongoro, ari yo Rwamiko, Kivu, Shiri na Mubuga. Yaragize superefegitura ya Munini, ndetse n'amakomini ari mu majyepfo ashyira uburengerazuba bwa Butare, ari yo Runyinya, Nyakizu, igice cya Kigembe n'igice cya Gishambu. Kimwe n'ahandi mu Rwanda, mu karere ka Nyaruguru ni hamwe mu habaye Jenoside yakorewe Abatutsi mu bice binyuranye, ndetse uyu munsi hakaba hari inzibutso zisaga 10 z'abazize Jenoside yakorewe Abatutsi. Muri iki cyumweru cyahariwe kuzirikana kubaza Jenoside yakorewe Abatutsi mu karere ka Nyaruguru, ibikorwa byatangijwe mu murenge wa Ruramba, ahabarwa nk'ahatangiriye Jenoside yakorewe Abatutsi mu karere ka Nyaruguru. Aha mu Ruramba, kwibuka byaranzwe n'ubutumwa bushishikariza abaturage kwibuka biyubaka, ndetse hagaruka no ku mateka yaranze Ruramba muri Mata 1994, igihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi. Tariki ya 8 Mata 2019, ibikorwa byo kwibuka byakomereje mu murenge wa Mata, aho byanzwe no gushyira indabo ku rwibutso rwa Ruramba na Mata, ndetse n'ubutumwa bwo guhumuriza abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi, banashimirwa uruhare rutaziguye bagira mu bumwe n'ubwiyunge. Ku biro by'akarere ka Nyaruguru niho tariki ya 10 habereye ibikorwa byo kwibuka abahoze ari abakozi b'amakomine yabaye Nyaruguru. Iki gikorwa cyabanjijwe n'urugendo rwo kwibuka rwa kilometero 2 rugana ku mugezi wa Kanyaru, ahashyizwe indabo hibuka abajugunywe mu mazi mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi. Ku rwibutso rwubatse ku biro by'akarere ka Nyaruguru niho hashyizwe indabo hibuka bari abakozi b'amakomine. Muri iri joro ryo kwibuka hatanzwe n'ubutumwa bwo kwibuka twiyubaka. Mu murenge wa Muganza hibutswe Abatutsi biciwe kuri paruwasi ya Muganza. Ahi Muganza, mu murenge wa Muganza, kwibuka byaranzwe no gushyira indabo ku rwibutso rwa Muganza, ubuhamya bw'abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi barokokeye ahi Muganza, ndetse n'ibiganiro bishishikariza abaturage kwibuka biyubaka. Ku rwibutso rwa Kibeho niho tariki ya 14 hibutswe Abatutsi basaga 30,000 bahiciwe. Uyu muhango waranzwe no gushyira indabo ku rwibutso rwa Kibeho, ndetse no mu gice cya Kiliziya cyahinduwe urwibutso. Nk'uko mwagiye mubyumva mu buhamya bunyuranye, iyi Kiliziya ni y'Abatutsi bishwe muri 1994 bari barahungiyemo. Muraza kubona nitugera imbere harimo byinshi, ariko duhereye hano twanditse aya magambo. Ayari yanditseho mbere ntabwo yarajyanye n'igihe, ariko twifuje yuko noneho byandikwa n'umundi myinshi kugira ngo ugere hano wese kukwasurwa cyane azashobore gusoma. Umuntu wese zirikana imbaga y'Abatutsi biciwe muri iyi Kiliziya no mu nkengero zayo muri Jenoside yakorewe Abatutsi 1994. Abatutsi bari barashakiye ubuhungiro muri iyi Kiliziya bicishijwe intwaro zinyuranye, banayitwikirwamo hakoreshejwe lisansi kuwa 14 z'ukwa kane 1994. Niyo mpamvu igice kimwe cya Kiliziya cyagezwe ku rwibutso rushyinguwemo imwe mu mibiri yabo. Aha Kibeho habaye umwihariko wo kwibuka imiryango isaga 210 yazimye yo mu murenge wa Mata, Ruramba na Kibeho, ndetse n'abihaye Imana bavuka muri iyo mirenge bazize Jenoside yakorewe Abatutsi. Guverineri w'Intara y'Amajyepfo Serge Emmanuel Gasana yifatanyije n'urubyiruko rwa Kibeho mu gucana urumuri rw'icyizere aha ku rwibutso rwa Kibeho. Mu murenge wa Cyahinda tariki ya 15 Mata 2019 hibutswe abahiciwe muri Jenoside yakorewe Abatutsi, umuhango wabanjijwe no gushyira indabo ku rwibutso rwa Cyahinda rwubatse munsi ya paruwasi yiciwemo abantu basaga 58. Mu buhamya bw'abarokokeye aho Icyahinda, abari Icyahinda bongeye kwibuka inzira y'umusaraba banyuzemo muri 1994. Ubutumwa bwatangiwe bwagarutse ku kwibuka kw'Abanyarwanda nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi. Tugomba kubafata mu mugongo kandi mukamenya yuko turi kumwe, kuko kuva twibuka umunsi nk'uyu nguyu ntabwo bigaragara yuko ubwitabire bugenda bwiyongera. Kimwe n'ahandi mu Rwanda, Jenoside yashegesha umuryango nyarwanda muri rusange. Uyu munsi mu karere ka Nyaruguru kwiyubaka birakomeje n'ubwo urugendo rukiri rurerure. Hamaze guterwa intambwe mu kubaka u Rwanda Abanyarwanda bifuza,
aho mu bikorwa remezo uyu munsi kaburimbo igana mu karere ka Nyaruguru ni kubakwa ibitaro bya Munini bizafasha benshi ni kimwe mu bigaragaza ukwibaka kw'abanyarwanda aho mu karere ka Nyaruguru kandi mu myaka 25 ubuhinzi bw'icyayi bwashyizwemo imbaraga ndetse amaze kwa kiganda ebyiri urundi rukaba rutangira kubakwa mu mwaka utaha amashanyarazi mu myaka 25 ishize amaze kugera kwa 33% by'abaturage mu gihe muri 94 yageraga kuri 0.2 gusa ibishanga byari bigunda ubu byaratunganyijwe aho hegitari saga 850 zimaze gutunganywa ngo ubuhinzi butere imbere gahunda zifasha abatishoboye zishyirwamo imbaraga ngo abanyarwanda bazamukire hamwe aho twavuga nk'ubwisungane mu kwivuza ndetse na VUP n'ubudehe imiyoborere myiza irimakazwa kandi birakomeje ngo abanyarwanda biyubake ibikorwa byo kwibuka bizakomeza mu karere ka Nyaruguru muri iyi minsi ijana abanyarwanda bakomeje gutera intambwe mu kwibuka biyubaka ikosora ijya makosa nababwiye yakozwe na Repubulika ya mbere n'iya kabiri bashyira imbere ubumwe bw'abanyarwanda none nyuma y'imyaka 25 twese n'umutima umwe murabona ko icyo dushyize imbere n'ubunyarwanda no kuvuga ngo jenoside ntikongera ukundi mu gihugu cyacu twese tukaba tubyumva kimwe tubona ko igihugu cyagushije ishyano ariko ko kitapfuye ngo gishire kuko ari intwari z'u Rwanda n'abagenzi b'igihango batatatiye igihango cy'uko turi abavandimwe ibi rero bijya bitwereka ubudasa bw'ubuyobozi nta nari mu Rwanda rutayobowe haba kuri Repubulika ya mbere haba kuri ya kabiri u Rwanda rwari ruyobowe rwari rufite abayobozi n'ubu rurayobowe ariko imiyoborere iratandukanye mu gihe Repubulika zindi zavugaga amagambo ntizikore uyu munsi ni ibikorwa amagambo ni make iyo tuvuga ngo turi abanyarwanda twese bifite ishingiro bifite na gihamya iki cyari kiganiro indashyikirwa z'akarere ka Nyaruguru mugezweho n'akarere ka Nyaruguru ngena Leteo Breze Kigabo ibihe byiza kuri mwese.